Burna Boy, umunyafurika uhenze cyane, kumutumira mu gitaramo amafaranga akuramo akunze kuyaguramo ibikoresho bitandukanye birimo imodoka, inzu, ndetse yewe akunda no kugura imyambaro y'imikufi ihenze n'amasaha ahenze cyane. Umuhanzi Damini Abudunola Ogulu w'imyaka 32 y'amavuko ni umuhanzi wamenyekanye ku izina cyane rya Burna Boy. Ni umwe mu bahanzi bo muri Nigeria bakunze gukoresha amafaranga yabo mu kugura imodoka zihenze, yewe no kugura ibintu bigiye bigezweho bigiye bitandukanye. Uyu yamenyekanye mu ndirimbo zigiye zitandukanye harimo Common Person, hakabamo Big Boss, hakabamo City Boy yayikoranye na Nicki Minaj. Ndagusuhuje. Mbere y'uko dutangira, waba waributse gukora subscribe kuri iyi YouTube channel Fungura TV Show? We n'abandi bahanzi bagiye batandukanye harimo Davido, harimo Asake, harimo Harmonize, harimo Diamond n'abandi benshi bikomerezwa muri iyi Afurika n'inyuma yayo muri rusange. Izi ndirimbo zikaba ari muri zimwe zatumye azenguruka isi yose yamamaza ibikorwa bye cyangwa se yamamara hose, bakamusobanukirwa, bakamenya uwo ari we. Uyu muhanzi Burna Boy ni umwe mu batunga ibikoresho bihenze. Nk'urugero, afite imikufi igera kuri itanu, iyi ngiyi ihagaze miliyari 4 z'amafaranga y'u Rwanda. Urumva ko ari ibintu bihenze ku rwego rwo hejuru. Burna Boy ufite imodoka nyinshi kandi zihenze bituma abantu bose bamutinya, ndetse kandi n'aho aciye buri wese amubona akamenya ko ari Burna Boy uhaciye. Uyu nguyu wari ufite inzozi zo kuzagurira mama we imodoka nziza, yewe n'inzu nziza cyane, yuko muri icyo gihe yari ataramamara, yari yaravuze ko ibyo byose azabikorera mama wiwe, gusa ntabwo yari azi ko azajya ku rwego rukomeye nk'uru nguru akabasha kubigeraho, cyane ko n'iyo nzu ngo bari batuyemo yabonaga ari inzu itameze neza, atayishimiye. Uyu muhanzi ngo ni nacyo cyatumye abasha kwihaza muri byose yajyaga yifuza akiri umwana mutoya, kuko ntabwo yari azi ko azabishobora, ariko umuziki waramuhiriye, aba icyamamare, aba ikimenywa na bose, yewe agwiza amafaranga se cyangwa agwiza itunga, yewe bituma nawe afata umwanzuro wo kujya yihaza mu byo yari akeneye cyane. Reka turebere hamwe urutonde rw'imodoka Burna Boy atunze zihenze z'amamiliyari. Iyi ni imodoka ihenda cyane yitwa Bugatti Chiron. Iyi ngiyi igura miliyoni 3 z'idolari. Urumva mu mafaranga y'abanyarwanda ihagarara miliyari 3 na 852,651,000. Urumva ko ari amafaranga atoroheje. Iyi nayo ni Lamborghini Aventador ihagarara 867,500, mu mafaranga y'amanyarwanda akaba ari 111,450,000 mu mafaranga y'amanyarwanda. Iyi nayo ikaba ari Lamborghini Urus Istoso, ikaba igura amadolari 230,000, aya akaba ari amafaranga y'amanyarwanda 295,369,910. Iyi nayo urumva ko ari imodoka ihenze ku rwego rwo hejuru. Iyi nayo ikaba ari Rolls Royce Dawn. Iyi ngiyi ikaba yaraguzwe amadolari 350,000, aya ngaya akaba ari 450,141,207 mu mafaranga y'amanyarwanda. Urumva ko nayo irahenze cyane. Iyi nayo bakaba bayita Bentley Continental, ikaba igura 270,000 by'idolari, mu manyarwanda zikaba ari 346,738,590, akaba ari amafaranga y'amanyarwanda. Iyi nayo ikaba ari imwe mu modoka za Ferrari cyangwa se zo mu bwoko bwa Ferrari, izina Ariane. Iyi ngiyi ikaba yaraguze 230,000 by'idolari. Ubwo mu mafaranga y'amanyarwanda iragenda igahagarara 295,369,910. Urumva ko nayo ni imodoka iremereye rwose, iri ku rwego rwo hejuru. Iyi ngiyi nayo ikaba ari Mercedes Benz Maybach. Iyi nayo ikaba ari muri Mercedes Benz zihenda, ikaba yaraguzwe 228,000 by'idolari. Mu mafaranga y'amanyarwanda ihita ihagarara 292,800, amafaranga y'amanyarwanda aho ngaho. Iyi nayo ikaba ari Range Rover mu bwoko bw'ama Range Rover ahenda, ikaba yitwa Range Rover Autograph, ikaba ihagaze 167,000 by'idolari. Mu mafaranga y'amanyarwanda uragenda ugasanga ari 214,468,339 y'amanyarwanda. Urumva ko uyu mugabo ni umugabo wihagazeho, utunga imodoka zihenda cyangwa se ibikoresho bihenze. Si ibyo byonyine, kuko uyu mugabo agira inzu nyinshi zigiye zihenze muri Lagos no mu tundi duce twaho, cyane cyane nk'iyi ngiyi twaberetse ifite ibyumba bigera mu munani. Iyi ngiyi ikaba yaramuhenze cyane, gusa nuko amafaranga atigeze abasha kuyatangariza, ariko nayo iri mu nzu zamuhenze cyane, kandi afite n'izindi zigiye zitandukanye. Tugarutse ku bintu uyu mugabo akunda bihenda cyane cyane, harimo nk'aya mashanete yewe n'amasaha. Urabona nk'iyi saha yayiguze miliyoni 100 z'amafaranga y'amanyarwanda. Urumva ko aba yaremeye agaheba, ariko kugira ngo akunde atunge ibihenze. Si n'ibyo byonyine, kuko afite n'iyi 3D Richard Mille. Iyi ngiyi ikaba yaramuhagaze miliyoni 400 z'amafaranga y'amanyarwanda. Urumva ko uyu mugabo rwose yihagazeho kandi atunga ibihenze, kuko asarura amafaranga menshi mu muziki ukomeye we. Reka uyu munsi dusubikire ahangaha ku mateka makeya y'uyu mugabo, tugaruka ku myambarire ye ihenze. Gusa ubutaha dushobora kuzakomeza no ku bandi bahanzi bagiye batandukanye mu gihe muzaba mubidusabye. Tukwibutsa gukora subscribe wowe utarayikora, nawe wayikoze kandi ukore share kugira ngo ubashe kubisharinga ku nshuti zawe n'abavandimwe, kuko bose baba bakeneye gusobanukirwa amateka nk'aya ngaya y'abantu nk'aba bagiye batandukanye. Yumvaga ni Fungrase TV Show, njyewe nitwa Mwizerwa Patrick. Nakagaruka, cawu cawu, tuzasubira. Murakoze cyane, murakarama.